Akoze nkunyuze mu ikipe ya Rayon Sports. Manukire mu ikipe ya APR none njye ahantu ziri kurwanira ku mukinyi ukomeye nakubwiye. Ikipe ya Rayon Sports ifite abakinnyi b'abanyarwanda ngo bakeneye kongererwa amasezerano barimo Bakarisa Rashid, barimo Bamucho Didier Junior, barimo Bamasta, barimo Banyendahimana Eric, barimo ba Maestro Master abo bose nabande kwe Felix ngo bagomba kuganirizwa Rayon Sports niyo gahunda yatangiye mu bibuka ibiganiro twakoze hano nagarutse ku buryo Rayon Sports ishaka kubanza gusinyisha abakinnyi yari ifite b'abanyarwanda ibone kujya ku isoko ry'imbere mu gihugu ry'abandi bakina amandi makipe atari Rayon bien sûr izabone kujya ku isoko mpuzamahanga ni plan ipanze kuvuga ngo mu bo dufite ni bande tuganiriza tugumana ibagumane mu bari mu Rwanda beza bakina amandi makipe ni bande twagura ni phase ya kabiri phase ya gatatu abo dufite bamaze kuba bangahe dukurikije abo twongereye amasezerano abo twari dusanganywe nabo twaguze mu Rwanda none tujye ku isoko mpuzamahanga tugura abandi tubasinyishe iyo ni Rayon Sports gahunda rero yabo basore nari ngarutseho ngo ibiganiro byatangiye ariko umva makuru ahari yihariye Rayon ku isoko ry'abakinnyi bakena mu Rwanda ifite abakinnyi babiri ishaka kuzana bamwita Rukundo Abdulrahman ni umusore w'umurundi akina mu ikipe y'Amagaju niwe free kick taker wa mbere muri iki gihugu cy'u Rwanda ikijyanye n'imipira y'imiterekano iyo umupira uteretse inyuma y'urugo rw'amahina hakaboneka kufura uhita ukibara uravuga ati cyanyoye arahita yuvunderezamo Rukundo Abdulrahman Rugangura Axel yamaze kumwita Juninho uyu musore kabambe muri sezo yaje muri Rayon Sports ati mwaretse tugakora gateste tukareya mu kansinyisha Rayon yari imaze kuzana abarundi barimo ba Majare yari imaze kuzana abakinnyi barimo ba mvuye kuri Emmanuel ndabataya agihuye bizwi ngo agiye muri Mukura Mukura ibitindamo Amagaju aramufata kubera ko Amaris utoza Amagaju ni umutoza w'umurundi yaramuzi arabati ati uriya Mukura ntimudutange baba baramusinyishije Rayon Sports yakaniye nyuma y'ibintu yakoze barimo baravuga ngo rwose tugomba kumusimbuza Eritien Luvumbu Nzinga uwo ni ugomba kuba akina 10 akina inyuma y'abataka kuko rayo ifite ubwoba ko bashobora kuzatakaza muherekeve no mukinyo ukomeye mwaramubonye mu mafu bibintu ari gukora ejo bundi atanze pass ya kasa mutwe kuri match ya Madagascar keri pass muherekeve keri pass kapiteni Runi ariko muherekeve azo umupira pe rayo barabati tutanamutakaje gukinisha abakinnyi babiri beza biraryoshye nubundi Ruvumbu yakinanaga na Kevin Abdulrahman yakinye 10 muherekeve akagaruka ku 8 nubundi no mu mavubi muherekeve hari ijya kinu 8 koko akenshi n'umundi 10 hakinye sahabe ejo bundi turahomba iki hari n'igihe bamuhengeka ku ruhande muherekeve baravuga ati rero twe nta kibazo dufite muherekeve yakina agakina na Rukundo Abdulrahman Rukundo Rayon Sports niwe mukinnyi wa mbere ishaka akaza gusimbura Luvumbu umukinnyi wa kabiri Rayon Sports igomba kuzana bishobora kugutungura ariko biravugwa birahari yitwa umuzamu Olivier Kwizera bakunda kwitagishweka akina ahantu hari amafaranga mu kicuro cya gatatu muri Saudi Arabia ariko uyu mukinnyi ikibazo gihari arabibona ko yamaze excuse murambabarira yamaze kubura umwanya mu mavubi akaba kumutoza arabati mfite fiacre mfite wensens sinahitamo umuzamu kanu ko gukorora kanjera ninde uri kumvuga ati nahitamo umuzamu ukina imbere mu gihugu uzamfasha mu mikino ya CHAN niyo mpamvu akunda kuzana muri ya muzamu w'ikipe ya Musanze Olivier yaravuga ati ngarutse mu Rwanda hari ibintu bibiri byaba nagaruka mu mavubi kandi amavubi ari gukora neza bikamurika nkaba nasubira muri ekipe nationale donc ya CHAN ndetse n'inkuru senior team ntarwanira umwanya na bafi ya Kremba rushatara wena nkana batwara umwanya
noneho Rayon Sport yazanamfasha ikamurika mu mikino nyafrika nkaba nabona ikipe ikomeye kurusha gukina muri Saudi Arabia. Ibyo arabibara ariko ngo Rayon Sport ni yamukigiye mu matsinda muri Confederation ni haba arakavuga ati ni yamukigiye muri Confederation yatwaye cy'amahoro nibwo nayizamo. Kuki Rayon Sport itekereza ko yazana Olivier? Nuko Kadime Ndiaye amezi atandatu yari yasinye nyuma yo kwitwara neza ngo hatangiye kuza offre zuko yava muri Rayon. Rayon ashaka kugumana Kadime, ntabwo ari uko Rayon Sport ishaka ko Kadime Ndiaye agenda, ahubwo Kadime Ndiaye afite ama offre. Rayon Sport rero avuga ati mugiye Kadime yagenda Tamara yasubiye inyuma, ahubwo twazana Olivier Gishweka cyangwa se Olivier Kwizera akajya mu izamu akadufatira. Olivier ni umuzamu ukomeye, njye nyavuga yuko mazamu nabo nyabanyarwanda yaba Ndori na Bakame bamurushije kugira ibihe byiza na success, ariko nta muzamu ngenzi ufite talerenzi ya Olivier. Olivier ni umuzamu uri moderne. Olivier azi gukinisha amaguru, Olivier azi gusavinga, Olivier azi gukenana n'abadefenseri, Olivier azi gukora amaparade ari supre. Olivier azi zamu unarebye igihe yatangiriye akaba akiri kuri top level guhereza 2012 ni ikikwereka how good he is, ukuntu ari mwiza. Kadime rero suko leta mushaka n'umuzamu ukomeye, ariko birumvikana ko hari gahunda yuko ashaka kwivamo akaba yakwigendera asashoje amasezerano bari basinye amezi atandatu azabashize. Abo nibo bakinnyi babiri bari mu Rwanda, umwe ari mu Rwanda undi ari hanze. Rayon Sport ngo igomba kuzana, ariko hari undi uri mu Rwanda ngiye kukubwira bato bari kugonganamo na AP. Reka manze munyuze muri AP nanone mbere yo kuzaho sasa bari guhurira ku mukinnyi umwe. Aper nayo ifite abakinnyi babiri, yitwa Yusuf Al Kagoma n'uwa Singida afite imyaka 27, yavuye muri Geita Gold. Uyu mukinnyi ngo ni umukinnyi w'umukaseri Kabambe Kabombo isasu ridafite ingesi, wa mukinnyi ushyira muri Mediane akaba mukata umeme agakupa icyo bita imikinire ya adversaire yose, baro yamugeraho agahita afunga ntegere kuri defense ahubwo akayibaka akayisunika imbere ngo kintu cyo bita zone. Umuntu yitwa Tadeo Luanga Apera avuga ati ntabwo yihuta, ntabwo bimeze neza, nta mpamvu rero yo kutamusimbuza. Yusuf Al Kagoma Apera iramushaka, ariko Apera ngo ifite n'igitekerezo ngo iranatekereza ese uwagerageza Hadid Aucho muri Young Africans na Rayo rwose ngo yarabitekereje ngo yashaka Hadid Aucho uyu mugande. Cyakora nabyumvise ndaseka kubera ko abantu nyine babibwiye mugenzi wacu Rugangura ni abantu bizewe, ariko icyansekeje suko zimushaka kumushaka birasanzwe, ahubwo ukuntu ari mwiza ubu yava muri Yanga akaza muri azikipe z'Inyarugenge cyakora amatipe akimeze neza. Amakuru rero nkesha Rugangura rwose ngo regira mushaka cyane, ariko ngo n'aperi ngo nawe ngira mutekereza, ariko nayivuga nayifata nko kwifuza kuri Hadid Aucho umukinnyi ukina ekipe nasionale y'Ubugande ukina muri Yanga ubanzamo. Biragoye pe, ahubwo dore umukinnyi zombi zishaka kandi ushoboka. Fredy ni iminota ingahe ubundi mbaganire umukinnyi twigendere? Umukinnyi yitwa Elijah rutayizamu wa Bugesera witwa Elijah, iri zina rifata ubyandika ahantu bamwita Elijah. Uyu musore afite imyaka 26, top scorer wa shampiyona y'u Rwanda n'ibitego bye 14 muri Bugesera, numuriro kotera kure nakwambia uyu ni moto wa kotelea mbali. Navuganye na agent we witwa Emi Fire iminota igera muri 30 kugira ngo ubanze wumve ko umukinnyi akomeye, umukinnyi ekipe nasionale Amavubi iramutekereza. Umutoza yabonye taye ye yarebye match ya Bugesera ngo arabaza ngo uyu mukinnyi ni umunyarwanda, baramwatoya si umunyarwanda ni umunyanigeria, batari ko narakinira Nigeria
uburenteresa umushaka twamubwene gihugu akatakirivubi. Umutoza ati ngiye kugenda mwigeho. Abana muri Ferugafa bahise bavugisha Emifaya arabyumva aganiriza umukinnyi. Umukinnyi aranaryoherwa kuko arabizi ko Nigeria ntizamuhamagara. Ese wowe Nigeria ifite ba Victor Osimhen, wowe wakwipima muri rutayizamu uzahamagara gukina muri Bugesera. Aravuga ati izo mana nzibonye nkabona uko nkinira ikipe y'igihugu ko byanzamurira agaciro nabyemera pe. Amavubi ari muri gahunda yo kuzana uyu musore witwa Elijah akaba rutayizamu. Kandi ubirebye abataka dufite yaba nshuti inosa, yaba biri amahira bedi, yaba bagitego Arthur, ibyo bafite nawe yabitanga pe. Afite nawe yabitanga ahinduye club akajya muri club nini yisumbuye nka Rayo cyangwa APR. Ya musore wagira icyo afasha Amavubi. Uyu musore agent we yambwiye ngo market value ni miliyoni 50 z'amanyarwanda ngo zitavaho n'urupfumuye. Yambwiye ngo ni 40,000 by'amadolari. Mama mia, 40,000 by'amadolari bigomba ngo kugabanywa n'ibice bitatu. Aravuga ati cyambere Bugesera uyu mukinnyi aracyayifitiye umwaka yasizemo, yasinyemo seze ebyiri, amaze gukinamo seze imwe, bisobanuye yuko agifitemo indi sezo muri Bugesera. Ati rero niba gifite sezo muri Bugesera byaba byiza ko duha Bugesera amafaranga. Nge nageranyije nubwo atabingabanyirije ariko nk'abane buri Bugesera bayanka vini yahanga se asigaje sezimwe ibihumbi 20 by'idolari muri 40. 10 navuze ni hari igihe umwaja w'umukinnyi yavuga ati reka ngiye mfatemo nk'umunani, hanyuma we nk'umukinnyi ufate 12. 12 by'idolari zaba nka miliyoni 15 zirengaho. Uwafashe umunani nawe afite nka miliyoni 10 z'amanyarwanda, byaba ari amafaranga meza. Ufashe miliyoni 15 ugasenya muri APR ikagushya nk'uko isareri wenda tuvuge ya miliyoni. Ya miliyoni ku kwezi si amafaranga meza se, ukayisinyira nk'imyaka 2. Aja wawe nawe ukabona amafaranga nka miliyoni 10 z'amanyarwanda, ikipe umukinnyi avuyemo ikafata nka miliyoni 20 zirenga z'amanyarwanda, yaguramo undi mukinnyi ikanasagura. Iyo ni market value mubari 40,000 by'amadolari zo miliyoni 50 z'amanyarwanda. Yavuze ati APR Rayo imushaka ize yishyure. Uyu mukinnyi akina mu makipe akomeye muri Nigeria arimo yitwa Enugu Rangers, yakinnye mu myaka 4 rimwe abanzamo ubundi atabanzamo, aza kuyivamo ajya mu ikipe yitwa Robi Stars, ni naho yamukuye. Yoyo wenda ni ikipe muri Nigeria ariko yo mu hagati muri class ya kabiri, utabara ko ari ikipe navuga ngo class ya mbere ya ya makipe akomeye nko kwavuga za Enugu Rangers twavugaga, nko kwavugaga za Rivers United nyine ntago iri muri iyo class ya za Enyimba, iri mu makipe nyine ari munsi. Ariko ikipe mu kicuro cya mbere ibareyo mu kicuro cya mbere. Uyu musore ngo yumvaga atajya muri Bugesera pe, yumvaga ari ikipe nto. Ariko agent yo yitwa Emifaya n'umuhanga aramubwira ati umva wowe mera uzemo bizagufasha kwimurika, champion yacu ntikomeye, uzagaragara nk'igihangange, amakipe akomeye azahita kugura. N'umusore afite karite nyinshi, ngiye kubagarukiraho mbone kwabwira aho bigeze ibya Rayo na APR zimushaka. Ibyo Rayo yakoze n'ibya APR yakoze. Icyambere afite imyaka 26 ni muto. Sorifte gabare ufite igihagararo, ufite taye muremure kuri thumbnail kuri ya foto y'inyuma murakibona, ni igisore gifite igihagararo cyiza. Ku myaka ye mike, ku mbaraga afite z'umubiri, ku biro, ku ndeshyo, ku mbaraga, uyu ni umwataka ufite igihagararo cyiza. Burya hari abakeneye bagira igihagararo ariko ugasanga ibyo gutsinda technique ntazo, nyine atsinda ibitego abanje kwegamira gusa. Petara dribura gifite umubiri, kira dribura kira kwegamira, kikabika umupira, kikawutindana, kikagucenga, kikinjira, kigasunikira mu izamu. Afite ama dribble azi gucenga, ni mwiza technically. Wumve ko nibitego atsinda muri Bugesera byinshi, ni wa musore wibaze ko
bugesera ibitega tsinda by'umutwe nibice imipira koraho ya indi baro ya nyuma ni mike kwa ko bugesera nyine dafite hagati yakomeye yakunze kugaruka muri Mediane hagati agakora ku mupira nka kuri Hurricane ajya kina akawusigira umukinnyi wo ku ruhande cyangwa hagati akabona kwinjira bakaba umucomekera akiruka agasiga mu defanseri akaba yari umuzamuse akaba yamu plasa agapira gatoya gardien yasohotse agatsinda cyangwa kikawufatira inyuma ho muri metero nka 20 kigacenga kikera imino umuntu cyabona gardien ahagaze nabi kigafrapa tire dorwe piruremere upima ibiro akoreza mu nshundura akazinyeganyiza ni mwiza mu kintu kinyanye n'amafrape yakure amashota remereye ni umusore ufite capacity yo kuba no mu good finisher kuko ni muremure iyo inde baro mu kirere abo wa mbere kuri baro nkwanga mu defense ntiyapfa kuyimutanga niyo ari baro ku kirenge azi ku control umupira akaba yotinda nka amasegonda 30 mu gihe umusupporter we cyangwa umufasha ataramugeraho akaba yahutindana mu maguru acenga ashaka espace akabona ku pass yujuje indi quality ikomeye iyo kuba ari umuntu ushaka kubetinga two defenders bamufasha ari babiri ma defenseri babiri umwe ashaka kumwegamira kubera imbaraga undakamucenga kwigobotura two defenders biragora abantu babiri bakuriho umwe ukamurusha imbaraga z'umubiri wa wundi navuga ngo mu pivot ukuriho wa wundi wakwegamira kamwegamira ukamurusha ibiruka hirika none wundi ukamucenga ibyo bitagajya bitsinda ntaga ari bya buri wese uyu ni umusore uzi n'ikintu kitwa guhagarara ubwenge abanyanijeriya benshi cyo kintu barakize buryo nacyo mba umakino kureba abadefanseri bahagaze gute ukabahunga ukabitaza ukabakwepa ukidetasha ugahagarara ahantu akwibarikazi kagusanga ntiwamenya aho unyuze ukabuvundirijemo afite karite z'umwata kukomeye nafashe igengana na agenti we mbitindaho kuko nakomeje kubona ino nkuru izamuka yo mu Mavubi yo muri apiri yo muri reyo ndavuga ari kwimukinyire kamenye koko situation yo kumeze kuko karite zone ari nziza bakubwira ko ekipe ya polisi yamushatse mbere yo kugura Peter Agbrevor ariko Bugesera yari nshaka kumugurisha agent warabyanga oya arabati mise mugurisha muri polisi baduha amafaranga make umukinnyi akaba yasa nuhombye reka gume muri Bugesera tuzamugurisha sezirangi ekipe zikeneye abakinnyi APR na Rayon sikunze no gusohoka nyine turebe ko hari yamutwara n'umusore ufite intelligence yo mupira ufite ubwenge nyine ya striker with a strong brain tubwonko nyine buri sharp buri rapide ni mwiza kabisa APR rero yarabajije Bugesera Bugesera bati twe dufata icyemezo afite umwajawe tukaracya dufite amasezerano APR yakoze cyo beta search for inquiries muri transfer ni ukwiransenya ni nko guperereza ni nk'iperereza tumenye se muri Bugesera arimo amezate afite amasezerano amezate abanzamo yego turabibona aratsinda ni mwiza ariko se bisaba iki kumukora muri Bugesera mu yandi magambo yashaka kugira information APR yafashe igice cyo kumenya makuru irayatwara imenya agent we imenye icyo ekipe ya Bugesera ikeneye iragenda ubwo niteri nambwa kuvugana na ajawe izabivuye kuri step yo kufata makuru itangi ibiganiro kuko izi cyo Bugesera ishaka ko yagurisha Bugesera shaka no kumanuka cyicwa cyakabiri ntago yakera mu cyakabiri mu kinyi nkuriya so APR nashaka ko yakaba yateka twanze turindira isoko sezoni irangira bamanutse umukinnyi ni uzaba cyero operesha amafaranga gabanuke reyoyo imufite none kuri shortlist umutoza yamaze kumwandikaho yaranze ngo Elijah from Bugesera reyo imufite kuri liste reyo iyo ntiratsaba makuru ariko imufite kuri liste reyo ngo iri na sere cyane kurusha APR ko APR ngo biri kuba kushobora kugura umwata kukomeye urusha Mbaoma urusha na Elijah ngwe akava hanze y'u Rwanda ibyo APR ngo irabifite cyane muri gahunda yo kukomeza ekipe umwaka utaha rwose ngo ashaka kugura igikuke cy'umwataka ariko rero avuga ati twe nta mafaranga menshi tugira ariko nibisanzwe ko tujya tugura abakinnyi bavuye mu makipe mato hano mu Rwanda bakazagukura ibitangaza ninde bikajire uri mwengu ava muri Sunrise yaraje abinyenyeri muri re
rera avuga ati yo bo ati cyangwa bari cyane muri za West Africa akaza abantu batamubona nk'igitangaza akaza gahindukira igitangaza muri re bakamara nindi utabaza ibyo bakoze basarpongo nindi utazi ibyo bakoze muri murero badiala paza gatara abantu bamazina ari kuri ya Claudia Reyo kuri uyu mure yagushiraho icyo bita imbaraga gufana anyuzama akagwana amafaranga watsinze witwaye neza biriya bintu abakinyi barabikunda bakabiryoherwa bakabibyatwa bakabitangaza bagahinduka inyenyeri reka zabagurisha amafaranga menshi ariko condition agent we yambwiye ati kipe yose mushaka ntago nakongera kwemera kwajya mu ikipe idakina imikino nya Afrika kwa yavuze ati ibyo 140 baramutse bayaduhaye by'amadolari iyo miliyoni 50 y'amanyarwanda yavuze ati ntago ari amafaranga menshi cyane ku rwego rwe ati n'umukinnyi ngiye mbarako afite capacity yo kugurishwa mu makipe akomeye muri Afrika akagurwa n'100,000 n'iry'5 arabo ati uyu muntu arabutse agiye nko muri rero cyangwa aperi ubukina imikino nya Afrika akitwara neza muri championa akanitwa neza muri iyo mikino nya Afrika kagaragara atasuratekereza kwisi kipe zo mu karere zaguze ba Sarpongo zitamba 100,000 by'amadolari ati kandi naba mukinishemo se zimwe muri APR cyangwa reyo bampayizo ibyo 140 by'idolari ni wabakabukira 60 ugasigara na 40 umukinyi yashakaga twara 25 kwe tutwara 15 aturumva ko se zimwe umukinyi yabakoreye mwibuke ko twamugurishije 140 umugurishije 140 ikipe ya Bugesera gatwara 20 umukinyi agatwara 12 nyuma ya sezimwe akongera akagurwa agafata 25 narango mu myaka 2 yabaguzwe 37 by'amadolari byabigiye kuri konti 37 by'amadolari ubivunjemo ntwaburamo nka miliyoni hafi nka 40 na hafi 50 ayo mafaranga rwose okay nka 40 n'izindi ayo mafaranga n'umushahara mwiza wo muri ekipe nkareyo cyangwa aperi no yahitabona muri iyo kipe yaba irenze aperi cyangwa rwo mu karere yaba mukijije ayo mafaranga uragenda ukabibakama ibintu iwanyu muri za Nigeria ukabaye umugabo iyo niyo plan ya Ajawe Ajawe nakabara kavuga ati okay niba ndo mu agent kuri offer ya mbere aperi wenda cyareyo yaduhaye 140 nifashe ho 8 yagurwa bakampa ibindi 15 wenda ava muri reyo cyangwa aperi agiye mu kipe yo mu karere naba nkureye 23 izo ni miliyoni hafi zigera nko muri hafi zijya kugera 30 z'amanyarwanda ayo mafaranga ni inzu mu Rwanda sinange naba nkoze deal umukinyi akunguka nkunguka Bugesera ikunguka aperi cyangwa reyo yamuguze ikunguka akabona gusohoka mu Rwanda ariko yamaze no ku mukinyi wa equipe nationale y'u Rwanda amavubi ati byabisigaye se nibiki ati naba nkoze deal umukinyi mukwe ku rwego mujyanye ku rundi nkamuhindura ubuzima totari impamvu namukwe Nigeria ntayicuze naba nkore equipe mu Rwanda zo mu Rwanda ebyiri deal Bugesera na aperi cyangwa reyo naba nkore amavubi deal ati icyo gihe ibyo byabinshimishije kandi uyu afite abakinyi bandi uyu muntu ni we ufite Peter Agbrevor afite abakinyi beza emi fire ku kintu kijyanye n'abataka sha se bya bintu byo kwango abantu bavugira abantu uyu ni we mu agent w'abataka mu Rwanda dufite kurusha abandi ikipe ishaka umwataka vuremi zabaze emi fire agura abataka pe dita twakira papa ama miliyoni akaba yitwa Steven kuva muri Fortebet mwumve Shwadir tugiye kubahereza mwagura mukarya amafaranga munumve na gahunda zizaba zihari muri Fortebet mu cyumweru tugiye kujyamo guhera ku itariki 17/11 cyo kwibuka genocide yakorewe abatutsi cyumweru cy'icyunamo hano mu gihugu cyacu cy'u Rwanda hanyuma izo gahunda zose tugiye kuzigana na Steven Papa ama miliyoni ubundi duhite tunasoza dutyo kurikira kino kiganiro gikomeze nyine tuganira na Steven umve Shwadir umve nizo gahunda uryoherwe ariko nongere nkurarikire hano ikiganiro gikurikiyeho kigomba kuza nyuma kizakurikira kino n'ubu bita Gilbert Imana ishimwe kuva mu cyaro cya Nyaruguru ubu ngubu ari Kigali ariga neza muri doctrina kuva mu cyaro cya Nyaruguru mu murenge wa Nyangisozi uyu munsi
izina rye ryamenyekanye mu gihugu hose yavuganye n'umukuru w'igihugu kuviyo za nyaruguru ubu ari mu gukina umupira ahantu mu kigo cya doctrine abafitanye partnership na Paris Saint-Germain Academy n'ubu tuvugana ari inyamirambo ari gukina umupira ndi gukora ikiganiro nona akina karindwi uwo mwana ufite iyo story bamwe bitanwa ni Petit Rugaju bamwe bavuga ngo ni